Korali yanyu, Yego. tudagiye mu bintu byinshi, yatangiye ryari? Korali yacu ni korali ivutse vuba. Yavutse 2019, ku itariki 25. Ikwiye kwiremamo ikintu kizima gihoraho, ndetse tukubaka ubumwe, ikaba korali ifatika igira ahantu ibarizwa ku itorero ryacu rya Karembure. Murakoze. Rero numvisha uburyo mwaririmbaga, mufite amajwi ameze ukuntu, sibyo? Iyo mvuze ngo ameze ukuntu nyine meza, abantu batabyumva nabi. Ndashaka mu uduhe, hari icyo bita ngo ni acapella, Acapella. Kugira ngo abantu bazayumve, kuko ntekereza ko mu minsi mike irajya hanze. Rwose. Audio iri hanze, Iri sibyo? hanze. Aha, n'abantu ba Na video niyo twaje gushootinga nawe. Muri make, umunyamakuru, tutararenga kuri iyi ngingo wenda se, kugira ngo n'abantu mudukurikiye mwese mwese, mu inshuti zacu, ko mugiye kudukunda turabizi neza ko naho turagira kandi dufite kugira aho Oya, twe tugera. twabakunze cyane. Okay, dufite kugira aho tugera mudufashije, kuko twabishimiye ndetse twishimiye kubana namwe. Mwanyarukira kuri channel yacu ya Korali Zivanada Family Choir, wabona hariho indirimbo ni Ikinyarwanda. Zivanada ni Ikinyarwanda, Family Choir ni ibisanzwe. Ngaho uri umukobwa, kuba muri korali bigufasha iki? Kuba muri korali bifasha umuntu ibintu byinshi. Wenda urubyiruko akenshi iyo rutari muri korali, cyangwa urubyiruko iyo rudasenga, rujya mu mico mibi. Urundi rubyiruko ruba rwagiye wenda mu kabari, mu kabyiniro, ruri mu mico mibi, ariko twebwe nyine tuba twaje kuramya Imana, twanizera ko izabiduhembera. Uracyari papa mbyiriye. Ngaho. Abafite iyerekwa bari mugezeho nta Oya, arabihakanye. Urabihakanye? Oya, ntibatambukira. Hello, hello bantu banjye. Uyu munsi nk'ibisanzwe twasuye korali Vanada Family Choir. Okay. Twabasanze muri shoot. Yego. Ni shoot nabonaga yanabereye mu rusengero ariko ruri kubakwa. Yego. Reka rero duhe ikaze abantu badukurikiye, ndetse namwe tunabaha n'ikaze hano ku Rubura TV, kuko ntekereza ko ari ubwa mbere. Yego. Sibyo? Yego. N'aba muri kumwe bose tubahaye ikaze kugira ngo tubashe kujya mu kiganiro twese twisanzuye. Amen. Korali yanyu, Yego. tudagiye mu bintu byinshi, yatangiye ryari? Korali yacu ni korali ivutse vuba. Yavutse 2019, ku itariki 25. Ivukira hano ku itorero rya Karembure, ari naho mudusanzwe turi gutangira shooting y'indirimbo bita Inyubako. Ya, nishimye cyane nkihagera, kuko njye narahumvaga ariko nari ntarahagera ngo ntemberere. Iminsi mike Nabonye- ukagura n'ikibanza. Imana niyo nkuru. Okay, tubahaye ikaze, kandi indirimbo yanyu twayumvishe, ndetse twanabanye muri shoot, nabonye ari ibintu byiza. Amen. Iriya ndirimbo yanyu numvishe harimo inyubako, wadusobanura muri make? Muri make, insanganyamatsiko y'indirimbo Inyubako ni indirimbo twicaye turatekereza, tubona yuko kuko turi mu gikorwa kijyanye n'inyubako y'itorero ryacu, ndetse hari n'aho dushaka kugera mu minsi iraza, nk'uko wabibonye muri make amashusho amwe n'amwe araza kubikwereka, ko ari turavuga ngo mbese nka korali Zivanada tubarizwa kuri iri torero ryacu rya Karembure, niki twakora cyabasha kuba cyasupportinga itorero ndetse Nk'umusanzu. Yego, nk'umusanzu, ndetse tudakoze, yego dukoresha n'imbaraga z'amaboko ndetse n'ubushobozi bw'umufuka mu buryo bugaragara rwose, ariko muri make ni insanganyamatsiko yo kugira ngo twubake, tuzamure neza itorero ry'Imana, iyi nyubako yacu Yes, muri make. Ndabona korali yanyu akenshi igizwe, muracyari bato. Yego. Nanjye uvuga ngo muracyari urubyiruko kandi harimo abamama. Bari barimo rwose. Yes. Mwihuje mute? Muri make ni korali yakuze, mbere na mbere yarabanje ari jiya, igera igihe irakura, tubavuga ati mbese si ngombwa yuko abantu twese twahora muri cyo, kuko iyo tugiye muri jiya arabahava bakagenda hirya no hino, ariko jiya ikaba yadutandukanye. Turavuga ati rero twebwe noneho dukwiye kwiremamo ikintu kizima gihoraho, ndetse tukubaka ubumwe, ikaba korali ifatika igira ahantu ibarizwa ku itorero ryacu rya Karembure. Murakoze. Rero numvisha uburyo mwaririmbaga, mufite amajwi ameze ukuntu, sibyo? Iyo mvuze ngo ameze ukuntu nyine meza, abantu batabyumva nabi. Ndashaka mu uduhe, hari icyo bita ngo ni acapella, Acapella. Kugira ngo abantu bazayumve, kuko ntekereza ko mu minsi mike irajya hanze. Rwose. Audio iri hanze, Iri sibyo? hanze. Aha, n'abantu ba Na video niyo twaje gushootinga Aha, nawe. turajya abantu turaza kubabwira naho turi buyisange video, Yes. I mean audio, Audio. na video hano bazayisanga. Yego. Ubwo rero kugira ngo bamenye icyo bategereje, mutunyuremo muri make kugira ngo. Muri make umunyamakuru tutararenga kuri iyi ngingo wenda se kugira ngo n'abantu mudukurikiye mwese mu inshuti zacu ko mugiye kudukunda turabizi neza ko naho turagera kandi dufite kugira aho tugera. Okay, dufite kugira aho tugera mudufashije kuko twabishimiye ndetse twishimiye kubana namwe. Mwanyarukira kuri channel yacu ya Korali Zivanada Family Choir wabona hariho indirimbo ebyiri zonyine ariko n'ibindi biraje. Ariko hari abantu batazi byandikwa gute. Ni Ikinyarwanda Zivanada ni Ikinyarwanda Family Choir ni bisanzwe. Ngaho muturirimbire. Sinzi abafata muregerana muri nka batatu nta kibazo kugira ngo twumve iriya ndirimbo tuyitahane. Sibyo? Ahera Uwiteka, ahera Uwiteka, n'amarembo y'ijuru akwiye kuba heza, aho turamiriza Imana zana itafari, zana irindi dushyire ku ihema ry'Imana, bazabana b'Imana bateranire ahasa neza, ntibikwiriye ko turimbisha amazu yacu akaba inyumba, ariko inzu y'Imana ikaba umusaka. Ntibikwiriye ko turimbisha amazu yacu akaba inyumba, ariko inzu y'Imana ikaba umusaka. Tekereza ko nako ngako ahubwo hari message numvishemo abantu bafite imitungo, sibyo? Ariko hari ababa bari mu rusengero badashaka gukora kuri ya mitungo kugira ngo bubake inzu y'Imana, yewe bakaba mu buzima bwiza, ariko mu nzu y'Imana reka abo bantu bo mwabatekerejeho umuti cyangwa kugira ngo mugere kuri muhimbe ako gace mwaricaye muratekereza aba bantu tubafitemo, kuko wenda muri kubwira abo musengana barimo cyangwa muri make ntabwo tubwira abo dusengana gusa. Ufite no kuba udasenga ku munsi wa karindwi, udasengera mu Badventiste, ariko ukagira ikintu ukora kuri iyi nyubako ya data. Muri make ntabwo twebwe dushatse kuvuga ngo ufite kuba ufite inzu ya mu rugo yuzuyemo buri kimwe cyose ari nk'ikitabashwa kuri wowe, ariko ugasanga ni abantu batanu cyangwa 10 cyangwa umuntu umwe ufite kuyikirizwamo, ahubwo ari ya nzu ufite gutaha unezerwamo na famiye yawe muryoshya n'ibiki byose mu by'ubuzima, ariko ukibagirwa yuko hanze aha ngaha ari undi musada ndetse uzabazwa kuri kunzu udafite kuba watanga support kandi uyifite. Muri make ikintu twashatse kuvuga, tujye twirinda yuko twarimbisha izacu mu rugo, nuko tugerageza kurimbisha imitima, tugerageze n'iyi nzu ya data iri kuba umusaka. Reka tubaze na mugenzi wacu hano, ni nawe perezida. Ni nawe perezida wa korali. Perezida uyoboye bano bantu bawe kugira ngo ubageze igitekerezo, kuko bisaba amafaranga cyane cyane. Hari amafaranga yo gukora video, hari amafaranga y'inyubako, hari amafaranga ya ji, hari amafaranga. Gukora bisaba amafaranga. Yes. Muyakura he? Amafaranga twese ko mutubona aha ngaha ntago ariko dukora. Hari ubwo ababyeyi bacu badufasha bakayaduha, kuko abenshi barimo hano ni abanyeshuri n'abaterankunga ba korali, by'umwihariko abakunzi ba Zivanada nabo baradufasha bakadutera inkunga tukaza mu bikorwa mu murimo w'Imana. Nkawe ubundi wumva inzu y'Imana yakabaye imeze ite? Kuko turi kubona hano amazu adukikije, sibyo? Yego, ni amazu meza. Ubundi inzu y'Imana yo yakabaye imeze ite? Ambo inzu y'Imana ni ahantu abantu baramiriza Imana yacu yaturemye, ni ahantu hagomba kuba hasa neza mu rwego rw'uko ahacu hakabaye heza kurenza urusengero, ariko urusengero rubaye rufite isuku irenze ahacu byaba ari byiza cyane. Ni nayo mpamvu, ni nayo nsanganyamatsiko y'iyi ndirimbo yacu. Urakoze cyane. Mera mu mikoro ndi muri abo bashiki bacu. Ni ibintu bisanzwe. Nkawe hagarara hano. Nkawe uri umukobwa, kuba muri korali bigufasha iki? Kuba muri korali bifasha umuntu ibintu byinshi. Wenda urubyiruko akenshi iyo rutari muri korali cyangwa urubyiruko iyo rudasenga rujya mu mico mibi, ariko muri uyu mwanya twebwe tuba turi hano wenda twaje gusenga, urundi rubyiruko ruba rwagiye wenda mu kabari, mu kabyiniro, ruri mu mico mibi, ariko twebwe nyine tuba twaje kuramya Imana kandi nizera ko izabidehembera. Ariko se wabwira uta umuntu ngo kujya mu kabari cyangwa se gusohoka ngo ni imico mibi? Gute? Ni imico mibi. No, wenda hari ugusohoka ahubwo hari ibyo bahurirayo nabyo, cyangwa gusohoka ni bibi. Ubwabyo no kunywa inzoga nabyo ntabwo byemewe. Akabari si inzu y'Imana. Yego. Muri make icyo byagufashije ni ukubaha Uwiteka kandi kugira mu nzira zayo. Yego. Uyu nawe uracyari umusore cyangwa uracyari papa mbyiriye? Abafite iyerekwa bari mugezeho nta. Oya arabihakanye. Oya nibatambukira. None se hano ntarimo abakobwa se? Barimo. None se bari gute se? Baritambutsa ahubwo. Abakobwa. Hagira umukobwa umuterera ivi hano tu. Cyangwa. Ko ari amapave ritazakorwa. None se ubu kano kanya umukobwa agutera ivi ukabyemera? Muri aka kanya oya. Abagande nibo bagira ibintu nk'ibyo. Sawa, kuba uri umusore. Kuba muri korali byo byagufashije iki? Okay, murakoze. Kuba muri korali ni iby'agaciro. Kuko by'umwihariko ku bajene tujya tugira ibigusha byinshi kubera ko tuba dufite umwanya tuba turimo dupfusha ubusa. Ariko burya uri muri korali uza hano hari igikorwa runaka kikuzanye, by'umwihariko kuba uri mu murimo w'Imana. Bituma rero ya mico yindi yo